Kwa Bushombe bishimiye umusaruro bakuye mu matungo yabo. Honorine we arasaba imbabazi. Ni urunana. Yewe, turacyavugishwa na kure higaho. Papa, urakoze cyane. Ziriya hene zaratuvunaga tuzahirira. Iyo uza kuzigurisha zose tutariyeho, byari kutubabaza. Oya, ntabwo nabigira abana banjye. Erega buriya mbanzirikana ko kugira ngo zikure, zororoke, zibe nyinshi, mwabigizemo uruhare rwose. Ahubwo se mwagize ngo ni inyama gusa nabazaniye? Watuzaniye n'agacupa ko kurenzaho se, Busho? Ya, iby'icupa se kugira ngo nanabyibutse? Ariko naryo niba urishaka rwose twarizana, ata amafaranga se ko hari. None se icyo wari ugiye kutubwira watuzaniye ni igiki? Nabazaniye impano. Kire. Karame. Akiri isaha. Mbega agasaha keza we! Papa, wabwiwe n'iki ko mu cya leta nzaba ngakeneye? Uzi ko iyo udafite isaha uhugira ku kibazo kimwe, ugashiduka basomye utarakora n'ibindi? Erega maze ibyo mukeneye, bana banjye. Iyi nayo ni boîte mathématicale ya Obama, irimo irati, ikeri, compas n'ibindi bikoresho byose rwose twakwifashisha mu mibare. Urakoze papa, urakoze cyane pe. Noneho Keva azongere yange kuniza compas yo guca uruziga turebe. Sikegariwe, ese buriya wari wahinze, wahindaganye hari ibi ntazi wahinzemo? Si inyama gusa nazaniye, na za kadu. Nta kadu mbonye. Ariko se kankwa, ibi bikoresho naguriye abana bigutwaye iki koko? Ko bizabafasha kwiga neza, ubu ni bibi koko? Amasaha se n'amarati bivuze iki? Ubu se tuvuge ko ngewe izo hene nigeze nzitahora, ko ntacyo wanzaniye? Ese mama, erega mbabizi ko nguriye abana, wowe sinjye icyo nkuzanira rwose ritarema. Ngaho reba, rebamo aho ngaho nawe ra. Muri iyi enveloppe harimo iki se? Warebye se? Yewe wewe, mbega agapira keza mana we! Aka gapira ni keza ni ukuri, nzajya nkambarana na kiriya gitenge cy'ubururu we, nicyo bijya gusa. Ko ari keza cyane! Wakaguze he, Busho? Wakaguze angahe? Ko musakuza niko? Ni Musa uvuze ngo yanga iyo tugiye kubara. Muza, kubera iki wanga iyo tugiye kubara? Ni uko bikomera. Ukunda iyo tugiye kwiga iki se? Kuririmba cyangwa gukora siporo. None se ko narimbajije Muzara, nawe niko bimeze kaze? Nanjye imibare ndayanga, mba numva twakiririmbira cyangwa tugakina agati. Aha, ubu rero tugiye kujya mu matsinda yo kwigiramo kubara, ku buryo ejo tuzaza twese twamenye kubara kugeza ku 100, sibyo? Yego, no kugeza ku 10 ngewe sindabimenya. Njyewe ngeza kuri 4. Ngewe no kuri 200 nageza. Aha, ntiwumva ko tubonye mugenzi wacu ubasha kugeza kuri 200? Noneho agiye kudufasha, ejo tuzaze twese tugeza ku 100, sibyo mugwane? Ese nabafasha gute kandi nari mwarimu, teacher? Ukuntu ugiye kudufasha rero, ugiye kuba umuyobozi w'itsinda, noneho bazajya babara wumve ko babikoze neza, ubyishe umukosore, sibyo? Ntabwo nabishobora. Icyakunanira ni iki se, umugwane? Kuba umuyobozi w'itsinda. Humura, nta kigoyi kirimo. Wongeye kuguha Olivier, nguhe Delphina, Kazehe na Muzara mu itsinda ryawe, noneho wowe ujye ubara babisubiremo. Ibyo urumva byakugora? Nonse ko bangiye uwugica ndamukosora, kandi ntazi ko bakosora? Nta kibazo niba utazi uko bakosora. Wowe wumva abaze nabi umusubirishemo kugeza wumvise abaze neza, sibyo? Ibyo ntibyoroshye? Biroroshye. Aha, twagiye rero mu matsinda yacu. Olivier, Delphina, Kazehe na Muzara, umuyobozi wanyu ni Umugwaneza, mumukurikire, sibyo? Yego. Mbibutse kandi ko twese tugaruka twamenye kubara kugeza ku 100. Bite sonori, uransuye se? Ubuse ndugusura, nagusura hano koko we, cyangwa nazi iwanyu? Yewe, ushaka ko twiganira waza iwacu, uza ugira ngo magera gihe ki ko magera ngiye kuryama gusa. Reka da, nigiriye kwa muganga, nuko nari nciye ahangaha ngo ngusuhuze. Yo, uko ujyanye n'akabebe se kongeye kararwara, eh? Umwana wanjye ni muzima, ntacyo arwaye, ni uko mujyanye kumupimisha. Ese igihe duhurira hafi yo mu rugo ntashye, ntiwambwiye ko wari uvuye kumupimisha? None se umwana bamupimisha rimwe kane? Cyagihe nari mvuyeyo, ariko n'uyu munsi barapima, kandi biba byiza iyo nta nshuro n'imwe usibye, kugira ngo umenye niba umwana akura neza. Yewe, ngaho simbukaho nanjye, reka nsigare mu kazi ko kwa Budensiyana. Aha avuye ku ishuri agasanga bitarashya sinamukira. Nta kibazo, bisigaremo. Ariko rero hari ikintu nashakaga kukugishaho inama kane. Cyerekeranye n'iki? Uribuka ya gahunda nyine nigeze kukubwira ko nshaka kwinginga Karemera akajya kunsaba? Ntiwambwiye se ko bimeze neza, hatagize igihinduka mwagiye muri iyi mpeshyi? Ahaha, byarahindutse rero. Gute se? Ubu noneho hatagize igihinduka ntazapfa ntakowe. Wiki se kandi warambwiye ko Karemera nta kibazo yabigizeho? Ese wisubiyeho, ntabwo ugishaka? Ayo mahirwe se nayakurahe kante? Ikibazo cyabayeho, urumva, nagiranye akabazo na mabukwe, noneho Karemera nawe ahita ahagarika gahunda zose ngo ntabwo yajya kunsaba atajyanye na nyina. None se wumva byabaho koko hose ntawe afite? Yewe, nako niyo yaba atanamufite yashaka umuhagarariye. None se mbigenze nte kante, ko Karemera yarahiye ngo nintajya gusaba nyina imbabazi, ngo n'ibyo gusaba azabivamo burundu, kandi nanjye ndumva ntazajya gupfukamira uriya mukecuru rwose. Ariko Nori, wibuke ko uriya ari nyokobukwe rwose. Ubishaka wanamupfukamira, ariko umubano mwiza ukagaruka. Mupfukamira se ndwana n'iki, uriya ko atari Imana? None ubwo uzakomeza kubana na nyokobukwe murebana y'injangwe n'imbeba? Kurebana y'injangwe n'imbeba ntacyo byari bimbwiye rwose kante. Ikibazo nifitiye ni icy'uko Karemera yanze kujya kunsaba kandi mbishaka cyane. Nyine se si byo ndimo ndakubwira? Wicishije bugufi ukagenda ugasaba imbabazi nyokobukwe, mukongera mukabana neza, na Karemera agakomeza gahunda, byagutwara iki? Ntacyo byantwara, ariko se ndamutse ngiye kumwikubita imbere yarangiza akanga no kumbabarira, urumva ntaba nsebye kabiri koko kante? Ubaze kangahe? Ubaze kangahe? Urambeshya, urambeshya, mbabazi. Muceceke, muri gusakuza cyane. Muceceke. Muceceke. Niko, ko musakuza cyane murashaka ko nzajya mbahana? Ni Olivier uri gusakuza. Kandi ari wowe uri kureba inyuma. Niko, inyuma urahareba iki warebye imbere? Ntabwo nongera. Ntiwongere, sibyo? Tugiye kureba rero niba ibyo twigiye mu matsinda yacu twabimenye, sibyo? Yego. Aha. Muzaratambuka uza imbere. Hanyuma utubwire ibyo mwize mu itsinda ryawe. Twize kubara kugeza ku 10. Mwize kubara kugeza ku 10? Yego. Abandi mumbwire, mwize kubara kugeza kuri kangahe? Ku 100. None ko abandi bavuga ko bagejeje ku 100, kuki wowe wagarukiye ku 10 muza? Nanjye ari 100 nuko nari naryibagiwe. Ngaho rero baratwumve. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10. Oya, oya, mureke guseka mugenzi wanyu, sibyo? Ntabwo ari byiza. Asimbutse 8. Yego, yasimbutse 8. Nta wundi mubare yasimbutse? Yasimbutse 7 n'8. Muza, wabyumvise ko wasimbutse 8 na 7, sibyo? Ongera ubara, ariko noneho ubyibuke ntongere kubisimbuka. Ngaho bara. 8, 7, 9, 10. Kubisubije urudubise kandi byarimo biza muza. Zana ikayi n'ikaramu yawe hano nkwereke. Nta karamu mfite. None se waje kwiga nta karamu ufite? Yego, iyo nari mfite narayitaye. Kuki utabwiye ababyeyi bawe ngo bakugurire indi? Narabibabwiye barambwira ngo nta mafaranga bifitiye. Hanyuma bakumva ko uje kwiga nta karamu ufite, ngo abandi nibandika wowe ubigenze uteze? Ngo njye nandikisha intoki cyangwa igiti, ngo n'ubundi sinandika ngo mbe gitifu. Mbega imyumvire we. Ngaho subira kwiyicarira, ndaza kureba uko mvugana n'ababyeyi bawe. Kamwa, niko, ndebera. Uriya muntu uri kumwe na Obama ninde? Nubwo wahoze umbwira ngo amaso yanjye ni umurimbo, nawe yawe ntacyo akumariye. Ubu se Rufonsi niwe utazi? Kumbaza mutwaje ubwatsi bwo Rufonsi umuyobozi w'umudugudu rwose atwaje Obama mu ruhe rwego. Wasanga Obama aho kujya kwahira mu kwacu yagiye kwahira mu kwa Rufonsi akaba amufatiyemo. Kwa Bushombe mukomere. Yego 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 Rufonsi we. Mukomere cyane. Yego yego yego. Yewe Bushombe na Kankwanzi, murakora neza. Yewe, turaho da. Inzu yacu rwose yari imaze igihe isa nabi. Ejo bundi rero sinzi rwose ukuntu nabonye gutyo udufaranga, nuko tujya inama n'abagize umuryango rwose, twebwe twemeza ko dukwiye rwose kuyivugurura, tukareba ko twayisana. Oya rwose, ibyo mukora ni byiza cyane. Gusa ariko hari icyo mbanengaho. Niko ye, iyo mufashe umwana muto nka Obama mukamwikoreza umuba w'ubwatsi ungana kuriya, koko muba mwumva mutamuhohotera? Ubwo bwatsi bwose se ninde wabumutumye, mudugu, ko nta n'ihene nyinshi tugifite? Utwana tubiri dusigaye nitwo twatumye ajya kwikorera ikiba kingana kuriya. Niko se Shawuba, ku mugani wa mama wawe, wabuze kwahira imiba minini tugifite ihene nyinshi, none uri kwivuna rwose dusigaranye uduhene tungahe? Tubiri twose koko twonyine? Nimundebere namwe rwose. Ariko ni ukuri mwaraye muduhembye, turya inyama turazihaga. Niyo mpamvu rero nanjye ngomba gushyiramo kime kugira ngo turiya duhene dukure vuba, ubundi tubyare izindi nyinshi, tuzongere turye inyama twikure rwose. Ntubyumva se, mudugu? Uyu mwana nawe ni umuti w'amenyo. Oya, ahubwo uyu mwana azi n'ubwenge ariko. Niko uti nivunishije kugira ngo nkunde nshimishe ababyeyi kuko baraye bangaburiye inyama. Ariko bampaye na boîte mathématicale, urumva ko rero ntabwo nari kwahira ubwatsi buke rwose. Ewe, wagize neza gukora utiganda, mwana we. Ariko rero kwikorera ibikurushije imbaraga nabyo rwose si byiza. Oba, gukora ni byiza rwose, ukomeze ukunde umurimo. We ntawe ubyanze rwose. Ariko nk'uko papa wabikubwiye, ujye ukora ibiri mu bushobozi bwawe. Kwikorera ibikurusha imbaraga bishobora kukumugaza. Once upon a time, the hyena and the rabbit were the best friends. Bite, Nara? Ye, Honori, uje hano? Yego. None se ko uhaje? Ni ikosa se kuza hano, Nara? None se nimwatukanye na nyogokuru ukavuga ngo ntituzagaruke iwanyu, ngo nawe ntuzagaruke iwacu? Reka, biriya byararangiye. Niba ushaka kumbeshya ngo nkutize ishoka, nayo nguha. Nyogokuru mwaramurakaje cyane, nyiguhaye akaza akayibura yankubita. Ntabwo nje gutira ishoka rwose, Nara. Niba ari umunyu rero, sinamukundwa kuko nyogokuru aryamye mu nzu. Ngiye kuwuzana yahita anyumva. Arahari se? Yego, araryamye, ari kuruhuka. Genda umumbwirire ko mushaka. Honore, wagiye kwisabira kwa Bushombe cyangwa kwa Stefano ko nyogokuru ataguha umunyu we? Uzi ukuntu yarakaye kubera wamututse? Erega ntabwo ngenje gusaba umunyu. None se uje gukora iki? Yego mwana wa, mbariza iryo shyano rwose icyo rije gukora hano. Ese mwanyumvaga, mubyeyi? Shingukira mu rugo, uranyita umubyeyi, ndi nyina wa nyoko. Nyamara nubwo umbwira nabi nagushaka. Ntukanshake, dore ni iki gihe. Mvira kure cy'umwana wanjye yisomera ibitabo bye. Wambabariye se byibuze ukumva ikinzanye, noneho ko nta n'amahane mfite, mama? Ariko ubundi aka kagira amatwi cyangwa n'ibikobokobo by'insina. Uranyita nyoko nakubyaye? Uranyita nyoko ndi Mukandekezi nyina wa so? Uranyita nyoko koko ushingiye ku ki? Uri mama w'umugabo wanjye rero. Hanyuma se wanyisindiriza kuko utari uzi ko ndi nyina w'umugabo wawe, cyangwa nibwo ukibimenya ko ndi we? Ndabisabira imbabazi, ariko wumve ikinzanye, mubyeyi. Nori, amasezerano twagiranye urayazi. Ntabyo umbwira, ntabyo nkumvamo. Mvira mu rugo, kandi niba ari n'ibirozi wari uje kundogesha, ubisubirane iwawe. Kiremensiya, narabatijwe ndakomezwa, nakomejwe na Padiri Pangarasi, simfatwa n'amarozi. Ubu pe ngenda utumvise icyari kinzanye nyuma y'igihe kinini rwose tutavugana. Ahubwo se mvuze induru ko wanteye ukaba udashaka kumvira mu rugo? Ubona Honorine yakora iki ngo acubye uburakari bw'uyu mubyeyi? Naho mu kiganiro Urunana cy'ubutaha. Ikinamico Urunana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication.